Mwaha ikaze kuri Ntibisanzwe TV. Ese wari uzi ko ushobora kuba wafata indirimbo runaka ukaba wakuramo amajwi ugasigana beat, cyangwa se ugakuramo beat ukaba wasigana amajwi? Kamanze mwikaze muri iki kiganiro. Niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, ukande subscribe, like, ndetse uze gukanda na share. Ndetse niba ngombwa ufite n'ikibazo, waza kuba wanyandikira muri comment kugira ngo mbone uko nza kuza kugusubiza. Yes, icyo uzakora rero ni ukuza ukaza muri Google Chrome yawe. Iyo umaze kugera muri Google Chrome hano, sorry gatoya, uza umaze kuza hano muri Google Chrome, uhita uza ugakanda, warangiza ukaza hano hejuru mu isaciro cyangwa se aho basacingira, ukahita wandikamo iri jambo ryanditse ngo, wandikamo iri jambo rivuga ngo, iri ngiri rivuga ngo "vocal removal". Dore ni iri ngiri, uzahita uryandikamo, baryita ngo, dore ni iri, bahita wandikamo ngo vocal, bahita ngo vocal. Yes, nizere ko uri kuribona. Dore ngiri hano, dore ni iri ngiri hano, dore ngiri hano ryanditse ngo "vocal remover". Oya, ntabwo ari kuri ryandika, ko turyandike neza hano hejuru turyiyandikire. Ndabona ntabwo ari ryo rije, uze kwihangana ryandike hano hejuru vocal remover. Yes, kuriya. Nurangiza uhite usacinga. Numara gusacinga rero, icyo uzakora hano, uzahita ubona ijambo rizaza ari irya mbere. Dore ngiri, rizaba ryanditse ngo "vocal removal and isolation". Aha uhite urikandaho. Numara kurikandaho hano, uzahita urikandaho hano hejuru, uzahita urikandaho. Numara kurikandaho, tuzategereza gatoya. Numara gutegereza gatoya, bazahita bakwereka hano, bazahita bakwerekeza ahangaha. Aha ngaha bahita bakwerekeza, urabona ko handitse ngo "music and vocal". Ngo hano urabona ko, dore ngaha bazahita bakwerekeza. Icyo uzakora noneho hano, bazahita bakwereka n'akandi kajambo kari hano hasi kano kuhita bakwerekeza kuri browser my file. Ubwo tugiye kujya noneho muri telefone yacu, turebe ese muri telefone yacu harimo indirimbo zirimo. Tuze turebe indirimbo zirimo, noneho tube twafatamo indirimbo imwe, dukuremo beat, dusigane amajwi, cyangwa se dukuremo amajwi dusigane beat. Yes, ubwo kaduze muri file yacu, tugende kureba ese harimo iki. Muri ya file yacu, tujye tuza hano, tuze kureba none ikintu cyaba kirimo. Noneho tuze turebe aha, reka tuze muri file, media hano, bahita hano muri file. Hano tugiye kuza muri za file zacu, tugiye gushakamo indirimbo runaka, noneho iyo ndirimbo duhite dukuramo beat dusigarane amajwi, cyangwa se dukuremo amajwi dusigarane icyo bita beat. Urabona ko twongere dusubiremo gatoya turebe nje ntabyo nshizemo. Aha nuza hano, uhita kureka kwerekeza kuri iyi page imeze gutya, uhite uza hano hejuru ahangaha, turiya dukoni dutatu turi mu mpande bw'ibumoso. Yes, ubwo ukaze mitema kwereka icyo uzakora, uzahita uza hano ahangaha ku tudomo dutatu turi hano hejuru, uhite uza udukande. Dore ni utu ngutu hano gutya. Nizere ko uri kuhareba. Nze mashira aga fresh kugira ngo uhabone neza fresh. Dore ni hano. Ehe, nurangiza uhita uza uhakande. Numara kuhakanda, baza kwereka ngo audio. Uhita uza kuri audio, urebe audio waba ufite muri telefone yawe. Numara kureba audio waba ufite muri telefone yawe, icyo uzakora, uzaza urebe bitrate, uyikandeho kugira ngo bataza kunkubita copyright. Rero ndaza kuba nayicuranga akanya gato, maze kuba nayihindura, nayikuramo ariya majwi. Narangiza uhite uyikandaho. Noneho aha, noneho gutya, kadusubire inyuma gato nkwereke noneho ukuntu twaguye kuba tubigenjeje. Aha uhite uza hano, twandikamo rya jambo "vocal removal". Tuza hano, numara kuza hano uhakande. Numara kuhakanda gutya, uhite uza ahandi kuri ya browser yawe, uhite uza hano nujye kureba ya video, ya audio yawe. Tumaze kureba ya audio tugiye gufata ya Betray, uhite uza uyikandeho. Noneho numara kuyikandaho, icyo uzakora, uzahita ugira ute? Uzahita utegereza gatoya, kuko iriya video wahita ibanza kiloadinga hariya. Ubwo hano urabona ko noneho hano iba iri kwiloadinga. Noneho tugiye gukuramo ya majwi. Urabona ko ngiyi yiloadinze, igiye kuba yagera handi kuri ya page kugira ngo tubashe kuba twayikuramo. Urabona ko itangiye kuba processing, itangiye kwiyauploadinga. Nizere ko iki gikorwa cyo nacyo urimo kukibona. Yes, urabona ko noneho itangiye kuba yaba processing, cyangwa ubu ngubu ni ukubanza tugategereza tukareba. Niyo none nimara gufunguka, tujye dukora amajwi, dukuremo amajwi dusigarane beat, cyangwa se dukuremo beat dusigarane amajwi. Noneho urabona ko biri gukomeza kuba byaba processing. Ngo turategereza hano, ntabwo urambirwa bitewe n'ikibazo cya network, ntabwo urambirwa gutegereza, urakomeza ugategereza kugira ngo uze kuba wakumva cyangwa se wamenya neza, wamakinga sure yuko iyi ari video itarimo kukubeshya, kugira ngo ubimenye neza. Yes, urabona ko hano hasi ko bigenda biba processing. Hano hasi baragenda babikwereka hano, dore ke ya ntuza iri kuba processing. Icyo ukora ubwo ngubwo, urategereza ko yaba encoding. Hano handitse processing, mise mpakana kugira ngo yaba encoding. Ubwo reka dutegereze noneho turebe ko yaba noneho yava handi yari iri, ibe yakurikiza muri twa tuzu tubiri, no tubashe kuba twayitunganyirizamo aha byoroshye cyane, bitariwe bitugora. Yes, urabona ko noneho yahageze. Noneho urabona ko hejuru hari music. Ubwo ngubwo noneho ni muzika. Hano hasi hari icyo bita vocal. Vocal ni ya beat. Ubwo kaducuranga hariya hejuru twumve. Muraza gutega amatwi mwumve kugira ngo tubashe kuba twagira. Yes, noneho urumva ko iyo iriya twari turi kumva ni beat, ntabwo ari indirimbo, ntabwo ari amajwi. Hano hose tugiye gukuramo iriya beat yo hejuru, noneho dushiremo ya majwi yo hasi. Yes, urabona ko noneho iyi beat tuyikuyemo, tugiye gushyiramo noneho amajwi yonyine hano hasi. Noneho aya majwi yo hejuru, ko tugira ute? Beat yo hejuru tuyikuyemo, tugiye gushyiramo amajwi, twumve. Sindi kubara mu round, ndashaka party no funny game, sindi gukunda mbisha ibe alcohol ibe. Yes, ubwo nizere ko wabibyumvisha. Ubwo iyo ushaka kuba wafata ya majwi yonyine, uraza ukakanda kano kantu ko hasi. Ubwo hano hasi ni amajwi, hejuru ni beat. Kano kantu ko hasi uraza ukakarangiza hano ukageza ku 100, ukaza ukakarangiza hano ukageza ku 100 hano, warangiza ugahita uza ugakanda hano handitse ngo save. Hano handitse ngo save, hano urimo kuri handitse ngo save ahangaha, warangiza ugahita usavinga ya video yawe cyangwa se ya audio yawe, ariko y'amajwi gusa, atari beat. Ubwo iyo ushaka beat, icyo ukora, uhita uza hano hejuru hasi ugakuramo, ukaza hano hejuru, warangiza naho ugahita uhara kano kantu ugaslidinga, ugakura ukavana ibumoso ukazana iburyo, ukakuza 100%. Ubwo uba ugiye kumva beat yonyine ariko hatarimo amajwi. Warangiza ugahita uza ugakanda nabwo hano hasi ahangaha, warangiza ukaba wayisavinga kuri telefoni yawe. Niyo bwa mbere ugeze kuri channel, ntuze kugenda udakanditse subscribe kugira ngo ugende ubona video nziza cyane nk'izi ngizi zigiye zitandukanye. Rero wowe wakomeje kureba iyi video mpaka irangiye, kakubwire ngo wakoze cyane. Aho uri hose ugire ibihe byiza, kandi ntugende udakanze like, ndetse ugende muri comment umbaze ikibazo wumva ushaka kuba wambaza. Ndabashimiye, duhuriye muri tips zitandukanye zigiye zikurikira.